Ndi papa Sava. Action. Yes, we. Nikora museka shamazide nawe kugukorera Madudu nawe uri kumbabaza. Yasina. yegura nese ndamukora mari kurwana nabyo Mbese ibintu uri gusakuza ni ibiki? wewe uretse Ko ntamenya n'icyerekezo cyabo. ikizere wampaye ntabwo cyaki Mana yanjye. Ariko Yesu madederi muraje mu mboni. Ni fire. Madudu ndabizi. Ndumva igihe waherenze ukuza nta kintu kizimuri gukora. Ese wamugani maduzamura umusatsi hejuru ase mwereke. murajya ngo bigenze Wowe fata umusatsi uzamuza uzamu. byatangire maze gukora ntuze eshatu Nose nyine so uri kubyisha. muzamureka shinyo se Ufite cyangwa ufitiye ishyari mbimenye. Menye mufitiye ishyari. madede Mudashaka gukora imisatsi neza Nta ngo mere shyari neza pe. nake. Madede rero bicaye hano ndi kukurebera. Zamura. Godede. Ikintu cyo ngiye kubabwira ngiye kureba ukuntu abantu nyine badafite abasheri babaho cyangwa se bazifata kuri St Valentine. Ntabwo gushyuha nibajya kuba St Valentine uyu munsi sheri Kuvugira. Wasije kuvugisha umva natogoze. Ngiye ndashaka kuza kureba ukuntu muri we mumeze. Ese cyo koze mubayeho nabi kabisa. Kuko turi hano turi kugutunganyiriza imisatsi tubayeho nabi. Ibaze nawe kuri St Valentine twaba wambaye ikanzu y'ubururu. Madede kira hasi. Zamura imisatsi. Madudu nawe yambaye umukara n'umweru. Ese shuri. ase madede Hano baje gufata iyo kintu. Hano hari ikipe. Ase madu kuzamura imisatsi we ni ibintu byakunaniye. ubyikorera madede niyo mpamvu nakubwiye ngo umpuze Gufata ugashyira hano umusatsi ukamanura twa tuntu njya mbona bamanura hano ku ruhande hano imbere. Bikore nabyo byanze kubera agira reba iwacu. Madede nawe uri kugorana. Ntabwo ngorana ariko mwankoreye ibintu bizima nshaka byiza ko ndi Okay, ngo ngenzi ibimbera ndi kubabwira ibimbera mukajya kunshyiriraho ibijyanye mushaka niba ari n'ishyari mufite nimubimbwire. Madede nta shyari Turi kukumeza neza. Madu nkoreye ibyo nagusabye navuge ko nshaka shinyo ifunze neza. nukuri Kandi ikindi mperuka kugira intoki zoroshye nzima ko uri kunshyira kumva ni majagu wajya gukoresha majagu. Wowe uri gusokoresha majagu? ase madede Madede urabizi ko turi kugufasha. Uri kumva umushibu ukuri kwimanagira ari bwishyire n'umuntu Majagu mbabara unkora umusatsi neza. ega madede nawe rero reka bya kutwemeraho Shanari kereka ko ufite umukunzi ega nawe twaramwigeze ntabwo nawe ufite boyfriend ariko reka mbabwire hari igihe umukagahinda kawe mane reka nkavuge nzakavuga imyaka n'imyaka hari igihe umuntu akwihinduka uri kubona nyine nkano mezi ukuntu asa umweru ahantu hose yateretse aba asa umweru hari igihe mu munota umwe utujya kubona ukabona ibara warubonaga nk'umweru ribaye nk'akavurivundi neza umuhungu yaragiye araminduka. Amadede izo story nazo bamenye. Ushaka kumbwira iki? we ari kukugagaha impamvu yaje yambaye ubu urashaka kumbwira ko sheri wanjye ashobora kunyihinduka mu munota wa nyuma. Ndashaka kukubwira Ibibaho Madede madede ndabitangira kangahe mama wagufungire mubwire. Ndashaka kukubwira ngo uri kumva ibyo bintu uri kwigira wikweze winaze wigize hirya no hino nanjye narabyigeze. Nafashe umuhungu turakundana man turizerana nta kintu na kimwe namusabaga ngo nigize ngo umwana mwiza ngo mbonye ngo urukundo rw'ubuzima bwanjye mbese nigize akana ku rukundo umwana wo mu reka rero tuzafate ngo dufashe trip ngo tugiye gutembera kumbita tuba turenze nk'intara nka zingahe tuvuye muri Kigali ngende kugucungira humura situgeze aho hantu hagiye gukubita mbona hakwinjira abakobwa babiri. Umwe ati sheri undi ati sheri ndavuga ngo iki umuhungu abarakanagujwe ati nyine urumva wowe nabonaga umeze gutya uyu we yansabaga ibi nanjye namusabaga ibi adutendeka turi batatu. Rero ibyo bintu byawe uri guhindamo nanjye narahinze bishoboka. Kasare kamanze nkumenyesha ikintu kimeze nk'itangazo.
bebe wanjye si uko ameze Yego. umva arankunda nanjye ndamukunda Nanjye narakundaga Amadede. ibyo byo kwinjira ahantu nkasanga zana hano iyo mibano umugore mufungire gusa abakobwa ndabazi imitima mibi yanyu mufunge gutya ndikubona mugiye kunyicira badashaka ngo imirongo ariko nawe reka gushyira ngo hari abantu ngo bakora mu musatsi w'umuntu ugacika Yego. baba bafite intoki imwe wowe washimye yishyiremo hagati na hagati Okay, kampereze hano. Uhite noneho Shamana ufunga. urugamba ntabwo ugashakamo nazongera akarongo madu kandi ibintu sha Amadede Si wowe wambaka no imirongo. kugorana. ujya ku murongo ngiye nkundashinyo hano harimo akarongo bikase neza ku buryo aza akambara kuvuga ngo oya numbi Gase ngumisha uwo mutwe hasi. ukuntu ari kwiga gutyo ntabwo ndi icara hasi I can't wait Madede icara tuzi Ega namenye ko Imana yamuhaye. Bebaraje. kumanze mbabaze Natwe mugiye mwanya bwije mwiza rwose. ngubu kuri uyu munsi w'abakundanye mwumva nyine mwumva bimeze gute mwumva muri bubeho gute Sha, turakomeye. bimeze bite nta basheri mufite Madede turakomeye. dukomereye mu mwami pe Kumwe bavuga ngo ndagumya ahubwo kuko gukomera ubwabyo ntabwo. ariko Madede umenye ari kunyishamo inde. ngere ibintu nambaye by'ubu none wagira ngo sinzi ninde wapfuye iyo myenda Madede iyo myenda mu kanwa umwana si basigaye bambara nawe kuri sevara Umva sareka abagabo bimeze gutya biba bijegajega biba bitarazemo neza Oya reka umuntu uri mbabwire. urukundo rwa nyarwo ariko uzi ko ntari Mbabarire nabitaye ntanisereranga hano. Ibintu by'inkundo, ibintu byo gukundana, ibintu by'abashiri nabwo ko nabivuyemo. none se kuki wambaye gutya Wowe wenda urategereje n'ubundi sintegereje. Ntegereza Kandi nde? ibyo nkeneye. Nyuma kugira yo- ngo wumve. Shamari yicara utuze pe. Ibintu by'inkundo turabikurikira. ni ukuri pe Njema nzongera gusubira mu akira akira nawe akiriye ugomba bwiza ukuri Kumana. umuntu utarakunda cyangwa ngakunda imva yarahombye Cyane natwe uwapfuye yarihuse atarabona Amadede ukuntu uyu munsi cyakoze urashyushye ibishashi birimo biramumva ndumva wagira ngo banshanire ndi nko mana ndatogota ameze ngo uyu munsi arahitwikira. umva sinjye Yaje yanabyambariye. Wambaye neza. Wambaye neza rwose Sheri wanjye. tunabikajya. bebe sheri wanjye abana bebe wanjye Madede. umva mubore Uwo nazi mutwe wawe. gira umutwe neza noneho bashyiremo Yenge akabano gufungira aho yishyiramo ngaho umubano mubore bityo noneho biri kugaragara njye ku ruhande muri ukuntu mpoberana n'urukundo mubore mujye ku ruhande mube mwitaje ibaze kuri hirya nyine ari twe mvaye Se nukuri kw'Imana. kandi ndabasabye mubare ntundebere umugabo Madede twaza. umbukiramo akabano neza yo Chérie. Jesus oh my Vitesse. Yo. hello guys sheri wanjye Yo, umeze tuza uteze. rero ziriya nshuti Eh, zanjye yawe. ndashaka abashuti banjye Ya, n'ubu dushaka mu nkore. Bite byanyu? Umeze muteze. Chérie. ukoze ibiki Suje abandi bana ariko nta kibazo. urabahobeye Nta kibazo se. urifashe urabahobera nta n'isoni Sabana. no umva subiramo ubahereze buri wese umuhereze Sheri, ikiganza bahereze nta kibazo. umva uziko nta n'isoni mugira we uziko mwibonye uziko mwiteretse we qu'est-ce que c'est Chérie, nta kibazo. umva ongera ubahereze intoki Oya, nta kibazo. Shyiraho n'akaboko Gusa ka chérie, kabiri da. bigutekeye. we ninjye umuntu wenyine wemerewe guhobera kuri ubahobeye nta n'isoni Yo. we turi inshuti ariko ntimukamenyere kwanza nimunasohoka mugere kwicara muri jaride abahereza ikintu cyose mushaka icyo mushaka cyose mucyake hano ngiye gusigara nganira n'umukunzi wanjye n'urukundo rwanjye tuvuga ku bijyanye n'imishinga y'urukundo n'urugo tuvugane mu kanya Ese ngenda ntarakurangiye. ubu urabona ibyo bike mpereza umubano nabyishyiriramo umva mugere kwicara muri jaride ndaje mwaka ikintu cyose mushaka yaba kurya yaba kunywa ubundi ibindi mumbaze nyuma Abarenganyije. oya Kuko barani batoya, baracyari batoya. Niwe nkunda gusa.
ntabwo mvuze ko bakunda. Niwe nkunda shaka. Okay. Sibyo? Ay, bashicara we. Amashyushyu Mana nyagasani. Sheri umunsi urabona ute? Uyu munsi ni muremure. Dufite umunsi mwiza. Umva kubwira. Jesus. Umwaka uri kumva? Umwaka njye nawe dukundana. Umwaka ni muremure, habaye ibintu byinshi, habaye ibintu. Mana mbabarira kado yanjye. Ni kado se? Mana yanjye. Ariko se sheri. Barabatarana twakira koko mbaza kado. Gift irari umura. Nta kibazo rwose. Aka kanya batarana twakira sheri. Oya ntari. Kuko reka tuzi ko icyo kumwe. Batwakire ubundi. Manu! Hatu! Papa Safa! Manu! Yes. Tewuka! Uyu munsi Mana. Umunsi wacu. Manu zana vayo hano shaka. Umukire. Nimwebwe Biteze. Bisa. Amakuru y'imizi. Sinabikoze uko abimbwiza. Oui. Uyu ni primusira wa primusira. Manu, dushakira ikintu. Iki? Ngewe iki? Primus kuri uyu munsi. Ngewe wari wambana nka primus anga wamusazi we. Nakaverusha. Kubera ko byose ari urukundo bitukura. Nge rero Nshakira ikintu cyati bya bintu nakubwiye. Nzane iki cyo kunywa. Ntabwo uri uhindure shaka cyose. Nge rero magapeti msingi gakonje cyane. Mbanze nkasome. Rana ko izuba rimeze nabi. Ubone nze kurenza kandi kantu gahiye. Itsingi n'urukundo biraza kujyana ubwo. Narenza kandi kantu gahiye. Genda igute mwana. Ntabwo numvise ibyo mbwiye numvaga ari nk'iringara. Manu igute mwana. Shiranje none. Chabyiza cyane. Urasa neza, wambaye neza, umva. Wamboye? Shiri najyanisha ikintu. Urasa neza, yego barayazi. Kuri nawe rero. Nawe wambaye neza pe. Ako gakanzu ndagakunda. Ari ukuntu kakugira umwana ukiri mutoya none. Ega ni umunsi w'abakundanye. Cyane gifite umukunzi dizi. Useka neza. Thank you. Ari umukunzi wanjye. I love you. Sitabimbwiye. Sitabimbwiye. I love you. Aravuga ngo I love you too. Cyangwa avuga ngo naringiyo. Ubu rero nyine nizera ko ushobora no kuza gusohoka tukajya ahandi hantu. Tukava hano. Hano hari umuziki. Hano umva mwana. Hano ngaho. Njye umunsi nabyina nugira ikibazo. Izishoboka zose ndamanuka nzawe. Mwana yanjye nabyinnye. Ariko sha wishimye. Ko nayo ndishimye sha. Ndishimye nta singiri buroti. Wumve ngo uyu munsi urashimishije urangije cyane. Umunsi mwiza disi w'abakundana. Uri kubaza umwaka wose? Uri kubaza umwaka wose? Abantu bakundana. Ahubwo arakandi kananye kubwira shere. Ndashaka ko tuzafeta umwe tuzuza neza. Tukakora fete. Akakanu se nitwa tugakiza yara. Fete iki? Ije tuzatumaranye. Iwa tugatumira abashuti. Byaba ari byiza. Urumva? Mama nawe ugira igikabyo. Kuri uyu munsi arigomba kugira. Ngeze ku Tanzania. Nari mvuze ngo ko katarakonja neza tukazana kucyo. Tukuzana re. Tukuzana bazana kamwesha? Bazana kamwe. Cyangwa manu buretse ntari. Oya ari kuzana. Zana. Tuzari tubirisha. Oya ni kazi ntayizana ariko. Tuzari tubiri. Manu jafuwa. Shiramo akabara gamanu. Iyo guse jene merci. Guse. Tushishaka kiko kugeza. Reka aze tutumutunga. Asindira kuye n'ingongura. Nawe nyowe ikishimo yahanje. Bazanwe. Yego. Urangiye baratubwiye ngo dukonje ubundi guzana kamwe ngo kugira ngo kandi utakazana agashyuha kiri kumwe. Manu fungura vuba ugendisha. Yafase amadede. Nubundi si mari ifite imirimo myinshi. Ariko reka muri serivisi nyine. Yego mana yanjye ntago yarebye hano. Sinamucyo Nagize ngo karakanda k'imisatsi baragakunda ku meza. Barabakimutunganya.
Okay, Manu. Nashyushye. Hari iki cyo kurya se? Bon, hari jigo de chevre. Burya byo kurya yaba yakihoreye bura ni ngombwa. Cyo kurya ntabwo tubikeneye. Urumva we niba utabishaka ariko we yabishakaga. Oya njye nta kibazo. Umva Manu ntitubikeneye turaguhamagara. Reka tubanze. Bara mubyishe buriya umuntu aravuga ati turarya iki uti ngo hoya kandi wowe ndarabishaka. Nta kibazo. Ngo buriya ni ngombwa. Wagira ngo niwe uri bwishyure. Bye. None gusa Oya nta kibazo nta kibazo. Nyine kwa system. Nawe genda ufata akantu. Madede buryoherwa. Sawa. Ibyo kurya ntabwo ari ngombwa ntabwo ari ibintu byatusinduye nshiya. Ku buzima bwacu. Ubundi rero umuntu akana turebana gutya mu maso. Umva rero kubwire. Cyo kuba kiraje. Nkeneye kureba gift yanjye iri hehe. Gift? Ndashaka gift yanjye mbabarira mfite amatsiko mfite amashyushyu n'umubare naho gusa. Sheri gift irahari nta kibazo. Iri hehe? Gift irahari nese. Imodoka yanjye iri hehe sheri? Imodoka se? Nakubwiye ngo njye umva nkunda Benz. Iyo modoka yanjye Benz. Aba atari Benz. Ntabwo byakunda. Imodoka yanjye Benz. Mbwira. Sheri nta kibazo tu irahari. Iri hehe? Irahari. Kuri gate njye kwireba. Urumva ushaka kujya kwireba se? Cyane. Mbwira niba ihari ngenge wowe gift irahari. Ufite icyo kibazo. Irahari sheri. Iri hehe se? Kibazo. Nyine ndashaka kumenya iri party hanze. Irahari. Nyine irahari. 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 Papa Sava. Manu. Sasa. Madudu. Madu. Abantu baje twese imodoka twese amazi koko. Madudu. Sasa. Siba mu mwana. Manu. Icyo kurya ngo tugishyire ko abakobwa baze bajye gufasha kumena amazi ku modoka genda ubabwire mwana. Koza imodoka. Kumena amazi ku modoka. Nse Oke. Genda ubwire barabakobwa ariko. Baba twicara. Imodoka se iri. Madudu. Papa Sava. None se nyine sobanura nyine ngende bivuga nyine. Okay, genda ubabwire baze. Abakobwa bazi hano. Bara abandi twe turi kushanga. Bazi hano. Yego. Sheri nyine nta kibazo pe. Irahari. Ubwo rero sheri banza ufate n'akarabyo sheri. Shaka ishimire. Ukuntu gahumura. Kuko nyine mbwira imodoka ibiheshe. Imodoka irahari nta kibazo. Hey. Sheri nta kibazo. Wiki. Ufite ikihe kibazo? Imodoka rero. Nzana ibyangombwa. Ibyangombwa. Oya reka do. Imodoka wanyuze se singiye. Turi ngiye. Akira imodoka. Akira imodoka. Sema iyo modoka unzaniye. Ira ni imodoka nagusabye. Ese si Benz. Si washaka singiriye se? Ngiye nagusabye imodoka nagusabye cliché. Nagusabye imodoka ishushanyije. Ariko se sheri ko cyukunda kuremereza. Ngiye ira ni imodoka ngiye nagusabye. Ukabigira intambara. Iriya ni Benz. Ubwenge bwawe burakora uruzuye. Nukubona umutwe gusa uhagaze ari igitwe kinini gifo kidegede ukajya ngo harimo ubwenge nta n'uburimo. Ubwenge bwawe bwarimutse bujya mu nda. Aho ubwenge bwagombaga kujya bwarimutse bujya muri uwo mudigi wawe. None se hani so. Njya urazana imodoka iyi ni imodoka yatumye nshyushya. Niyo modoka yatumye nshyushya iminsi yose tumaze. None se Benz. Iyi ni imodoka yatumye nshyushya. Iyi ni imodoka yatumye nshyushya nta n'iso. Iyi ni imodoka unzaniye. Nyine ni Benz. Igifobagane gusa ikigo gikibi. Ni Benz. Urutwe ubwo umutwe gusa nta n'ikindi. Ubwenge bwarimutse bujya kuba mu kibuno. Nako mu nda. Komushwana soni. Iyi ni imodoka. Papa Sava iyi ni imodoka. Iyi ni imodoka itumye nshyushya nkavuga amagambo yose angana kuri agashyushye inshuti zanjye. Nkaba niriwe nashyushye umunsi wose. Iyo ni imodoka. Ngayifashe ngende muri aho. B'umukobwa Madede. Aseshe kweli. Inde Nasa muri kumfiki. Inde ngo ngiye kwa sheri. Ngiye ni sheri wawe. Ai. Uzabaza uzaperereza. Umwaka ntushize. Abantu b'imidi. Umwaka ntushize. Umwaka se ni ibiki? Abantu b'imidi ingana gushegese nta kintu avugana nawe. Soni. Urutwe rubi gusa. Aka rwose.
mbese mupfuye iki ukora igihagararo ukora ijya papa sava umuntu ambeshye ngo ngewe nga azampereza imodoka kuri St Valentine afite surprise anzanira imodoka nicanga nashyushye nashirije inshuti zanjye bicaye nagiye muri salon nakoze iki nicanga ndavuze amagambo nk'abagombozi narangiza ambwira imodoka yarayizanye yarayinyemereye narangiza aza ngewe ampereze azane inuze ibikarito byuzuyemo ibipapuro bishushanyije ngini iyi ni impano nzaniye iyi ni impano wowe uzaniye waretse kwangiza ibintu by'abantu ubu siriya ni impano waretse kwangiza ibintu by'abantu by'abantu iriya ni impano ra iriya niyo kadoro nzaniye wakigwa yanyemereye kuri St Valentine kazampereza imodoka nawe ko ngiye nkunda bezi sibyo umunsi w'abakundanye araje nzaniye ibipapuro banza ngo ngenda kungana uza perereze umva umere nkaho utigeze umenya yari yayikwemereye yanyemereye imodoka kuri St Valentine ku munsi w'abakundanye arangije nzaniye arambwira papa sava umva ubugome umva ukuntu iki kigabo ari ikigome cy'urutwe gusa urutwe rwabwaho kugira ngo rubyimbe rubamo ubwenge harimo huzuyemo ibizi n'ubugoryi gusa arifasha arambwira ngo ngiye imodoka nayikuzaniye ngo imodoka irimo hano ngira ngo nima atangiye kura impapuro ngira ngo ni carte jaune ni ikintu byangombwa by'imodoka ngiye kora murakuyemo ikintu ifoto y'imodoka ngiye nagusabye ifoto bakubwiye ko kuri internet ngiye kuri nuze ntayibonaho kuri bwo ngiye gusacinga hara hose ntabwo nabona imodoka kuri Instagram hose ntabwo ziriho barakubeshyesha barakubeshyesha okay cyane do imodoka ngiye iparitse hano hirya kwa piga nzenze urihuse dore ngiye reba amagambo avuze ariko mana yanjye shari wanjye mana magambo uvuze wowe bebe no shari please mbabarira sono ufite shari wanjye kubise ko mukundanye uri igihungu baharya ngo bimeze bite umva mbabarira umva tuzanye banze mubwira ariko banze tuze wumve shari wanjye amagambo uvuze wowe bire byose nikiniraga wese se wambwiye ko wikinira harya ngo rudarwanye ngo rurimo iki ubwenge ngo bwagiye mu ruda we toka ubwenge bwagiye mu ruda ngo urutwe rwanye ngo rurimo amazi niko ejo bundi ibyo wankoreye ku mpeta ntabwo ubyibuka haciyeho iminsi amagambo wambwiye ngo watinze kujya muri salo nkaho salo iri bwimuke ntabwo ubyibuka nta soni abantu bose bagiye ubwira ngo ntituberanye papa sava ngo ntituberanye ngo ntegereje kumukuraho iriya modoka gusa ngo ubundi ngo nkagikatira ntayo magambo wavuze ayo niho yavuze ndavuga ngo mve imbere muri abo mubyo mwuka byara ese uri mu biki ariko igihombo kiba ntigihwanye na benshi ari mu biki ntusitare muri ibyo bimene hasoni ntusitara muri ibyo bimene ubwenge ngo bwagiye mu ruda we ngiye nkurusha ubwenge we ngiye nkurusha ubwenge ariko ntimwongere kumenya ibintu mba narambuye kandi amabidesa yesu baraza sheri ndagukunda ariko mwaratubonye muduhindura ibigoryi muduhindura ibicucu bitagira ubwenge murashaka ibintu ubwo icyo bashakaho ni imodoka abakobwa bite byanyu mwebwe amagambo umwe noneho urayibuka none imodoka iraje ngo ntayo ndi buguhe nakubonye ubwonko bwawe nabubonye n'umuntu uri kuyiguha ntibigire icyo bitanga nta soni ariko kuki mukunda ibintu koko kurusha abantu amagambo mbwiye urayibuka none ngo sheri ndagukunda nikinira urakina mu biki we imba muteye gutya ntibyavamo ntibyanashoboka papa sava akira fata nayo maje ibyo twatumaje gukosora n'ikindi gihe gicocowe hubwo urambwira ngo we subutu papa sava nagiye gaso genda mwese ubwo birangiye gutyo ubwo nyine bibaza ngo birangiye gutyo niba ayo magambo warayavuze ngo ntimuberanye ngo afite umudigi uri kubaza iki aba ariwe yakubita iri cupa mu mutwe ubwo nyine yakubonye
ibuye rigaragaye ntiriba rikisha isuka. Buriya yakubonaga nk'intosha agiye gusitaraho agacamano. Tuza rero hari rwanyukirwa waheneye uzi kurunguruka. Mvuze guhena no kurunguruka ubwo wankubita iryo cupa reka nigende ariko nyine ubihombeye. Iki hari n'ikirwa njya nakubwira iyo kanzu ya SAVA tukayikora.